Shalom, shalom bene data, twongeye kandi gushimira Imana, Imana nyir'ubutunzi bw'imbabazi, Imana yuzuye kugira neza, Imana yuzuye ubuntu bwose, yo yemeye kuturinda ikatubyutsa amahoro, tugashobora guhumeka bigakunda, gushobora kuzamura amaboko bikemera. Ubu ni ubuntu bw'Imana, ubu ni ubuntu bw'Imana bugeretse ku bundi. Iyo wabyutse ukumva nta gikuba cacitse mu rugo, ukumva nta mahoro, imigambi yose ushobora gutegura gukora uyitegura kubera ko uri muzima, kuko uri amahoro. Rero tujye tuzirikana gushimira Imana ibyo yadukoreye, uburyo iba yaturinze. Iyo twongeye guca bugufi imbere yayo uyu munsi, twongera kuyishimira, tuyibwira ngo nta yindi Mana iriho yadukora nk'ibyo idukorera, yaturinda dusinziriye, yatubera amaso. Muri ibi niyo yavuze ngo Imana irinda Abisirayeli, ngo ntabwo ihunyikira, nta nubwo isinzira. Twebwe tubasha gusinzira, ariko yo ntabwo isinzira. Twebwe niyo dusinziriye ihora iri maso, itureberera, itubereye maso kugira ngo hatagira umwanzi, atagira ikibi adukoraho. Rero turashima Imana kubwo burinzi bwayo buhorana natwe uko bukeye n'uko bwije. Rero reka muri kano kanya twongere dusome ijambo turi busengeremwo, dusenge, dukomeze dusenge, kuko ijambo ry'Imana tubwira ngo abasengana umwete bose bazambona, kandi nta kindi kintu na kimwe gishobora kuduhesha, gishobora kutugeza ahandi hantu, nta n'ubundi buryo na bumwe dushobora kuvugana n'Imana bidaciye mu gusenga no gusoma ijambo. Rero kino gitondo iyo ubyutse ukavuga ngo reka mvugane n'Imana mu gusenga, reka mvugane n'Imana mu gusoma ijambo, umunsi wawe ugenda neza kuko wawuhaye, wawusoma mu biganza by'Imana. Reka rero dusome ijambo riri muri Yesaya, ni amajambo Imana yasezeranije umukozi w'Imana Kuro, imuha isezerano. Umutwe w'ijambo aravuga ngo ibya Kuro n'iby'Abisirayeli uko izabagaruka, uko bazagaruka. Turasoma rero kuri uyu murongo wa kabiri, niho nshaka ko dusengera. Umuntu wese arisengera muri iri jambo kugira ngo Imana igire ibyo ikora ku buzima bwiwe no ku muryango wiwe no ku rubyaro rwiwe. Aravuga ngo nzakuja imbere, n'isezerano Imana ye ikiraha Kuro uno munsi rikiriha wewe nanje. Iravuga ngo nzakuja imbere ahataringaniye mparinganize, nzamenagura inzugi z'imiringa. Iri sezerano Imana iriko iraha Kuro uno munsi, uyu munsi ni wowe nanje Imana iriko irariha. Yakomeje kumubwira amubwira ngo nzakuja imbere ahataringaniye mparinganize, ngo nzamenagura inzugi z'imiringa, nzamenagura inzugi z'imiringa. Nzaguha ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu bihishwe ahantu hiherereye, kugira ngo umenye ko ari jewe Uwiteka uguhamagara mu izina ryawe, ari jewe Mana ya Isirayeli. Hano hantu Imana ibwira aya majambo Kuro, Imana irabizi neza yuko Satani ari umu expert wo konona, wo kwica, n'ikindi camuzanye yaje kwica, kwiba no kurimbura. Rero Imana isezeranya Kuro yari amaze kubona ko hari ibintu byinshi yishe, hari ibintu byinshi yangije, hari ibintu byinshi yagiye yica mu buzima bwabo. None aravuga ngo Kuro we, nubwo bimeze gutyo, nubwo hari ibyo umwanzi yagiye adetruza, nubwo hari ibyo umwanzi yagiye yica, agoreka, ariko iki gitondo Imana ije kutubwira ngo ije kugorora, ije kuringaniza aha bitari biringaniye, iraje kubiringaniza. Wowe umaze igihe uri kureba mu kazi se, mu rugo rwawe se, umwanzi yaraje arabigoreka, ariko muri kino gitondo reka dusenge iri sengesho, tubwire Imana ngo Mana, waravuze kuzagorora, waravuze kuzaringaniza ibitaringaniye, waravuze kuzaduha ubwo butunzi bw'umwijima. Hari ubutunzi bwacu umwanzi aba yaratunyaze, hari ubutunzi bwacu umwanzi aba yaragiye akatwiba, ariko ubwo butunzi nubwo bimeze gutyo, Imana yongeye kutubwira ngo izabutugabiza, izabuduha. Hano ku murongo wa mbere ho haravuga ngo nibyo Uwiteka abwira Kuro uyimikisha amavuta ati we mfashe ukuboko, ni wowe mfashe ukuboko kw'iburyo. Nkamuneshereza amahanga ari imbere ye, kandi nzakenyuruza abami kugira ngo mukingurire inzugi, kandi n'amarembo ntazugarirwa. Hano aya masezerano Imana iriko irahakura kuri uwo murongo wa mbere nyine, naho nyine uhasomye urumva ukuntu Imana iriko iramubwira ko iramubwira ngo: "Kuro, nubwo bimeze gutyo, nzakenyuruza abami ngo ukenyeze, nzaza mbakenyuruze nawe ngo ukenyeze." Maze aravuga ngo: "Ngufashe ukuboko kw'iburyo, ntabwo uzigera unyerera, nta hantu na hamwe uzigera ugwa. Nzagufata ukuboko ngo ukomeze, ntugire ubwoba, ndi kumwe nawe." Iri ni isezerano rino munsi, ni isengesho tugiye gusenga uno munsi ubwira Imana: "Mana, waradusezeranije yuko uzadufata ukuboko, waradusezeranije ko uzaringaniza ahataringaniye, waradusezeranije ko uzaduha ubwo butunzi bwo mu mwijima, waradusezeranije yuko uzakenyuruza abami natwe ukadukenyeza." Icyo nzi neza ni uko nta muntu, nta bwami buhoraho. Umuntu ushobora kuba uri mu kazi runaka, ushobora kuba uri hasi, ejo Imana ikakuzamura, ikagushira ku yindi dimension, kuko ni Imana ihinduranya ibihe. Ushobora kuba uri kurareba ahantu uri utabona inzira, utavuga ngo: "Mbega ahantu nzahava ryari?" Ariko iyo ni isezerano Imana iguhaye ngo: "Nzakenyuruza abami ngo ukenyeze nawe." Ni Imana ihinduranya ibihe. Rero muri kino gitondo ureke dusenge, tubwire Imana ngo: "Mana, ibi bihe, ibi bintu bigoramye kino gihe, ibi bintu umwanzi yagoramitse canke ibyo umwanzi ashaka kugoramika mu rugo rwanje, tubikumire." Hama tubwire Imana ngo: "Uri Imana isezeranye igasohoza, ni Imana ivuga bikaba, ni Imana iherekeza ico yivugiye kugeza gisohoye, ni Imana itabesha, ni Imana ihagarara ku itangira ikamenya iby'iherezo, ni Imana ifite byose mu kiganza cayo, ni Imana yivugiye ngo intambara tugwana ntabwo ari inyama n'amaraso, ngo turwana imyuka mibi yo mu kirere." Iyo turwana rero dusenga gutya, iyo turiko turasenga, tuba turiko turabwira umwanzi ngo: "Rekura ibyacu, rekura ubutunzi bwacu." Reka tuba turiko turabwira Imana ngo: "Mana, turinganirize, turinganirize ibyacu umwanzi yagoramitse." Reka rero umuntu wese ahari asenge iri sengesho, tubwire Imana ngo: "Ringaniza, ringaniza, gorora ibitagoroye mu rubyaro rwawe se, mu kazi kawe." Tubwire Imana ngo: "Turahaje muri kino gitondo, waravuze ngo: 'Mpamagara,' ngo ndakwitaba, ngo nkwereke ibyikinze n'ibyihishije." Natwe rero twaje kukubwira, twaje kugushimira kubw'ayo masezerano wadusezeranije, twaje kugushimira kuko uri Imana isezeranye igasohoza. Reka rero umuntu wese abumbura akanwa kiwe asenge, tubwire Imana yacu, Imana isezeranye igasohoza. Haleluya! Mana, duciye bugufi imbere y'amaso yawe, twongeye kandi kugushimira, twongeye kandi kuguha icubahiro, twongeye kandi, Mwami, guca bugufi imbere yawe, twongeye kuvuga kugira neza kwawe no gukomera kwawe. Erega ntabwo tuzatuza, nta nubwo tuzarekera kugeza Yerusalemu hahindutse amashimwe. Ntabwo rero tuzaceceka, ntabwo tuzareka kugeza tubonye imiryango yacu, kugeza tubonye ineza yawe, kugeza tubonye umuco wawe utambitse, kugeza tubonye umuseke utambitse mu miryango yacu, kugeza tubonye ibintu bitameze neza bisubira ku murongo. None Mwami, turi imbere yawe muri kino gitondo tukubwira ngo nushimwe, nuhabwe icubahiro, kuko ari wowe Mana yacu, kuko ari wowe Mana yo kwizegwa, kuko ari wowe Mana wadukunze urukundo rutagira akagero, kuko ari wowe Mana watwiyegereje, kuko ari wowe Mana wabonye ko dukwiriye kwitwa abana bawe, maze uraza udusukira ubuntu bwawe, utwambika umwambaro w'agaciro, utwambura umwambaro w'ikivume, utwambika umwambaro w'amaraso yawe, utwambika umwambaro w'ubwiza bwawe, utwambika umwambaro w'icubahiro cawe. Rero muri kino gitondo turi imbere yawe, gitare c'amahanga, mukunzi mwiza, gitare we, gitare, urubuhungiro bwacu, niwe mufasha utabura guseruka. Turagushimiye ko rero duhungiraho tukaba turi sûrs, turagushimiye ko rero duhungiraho tukaba tuzi neza ko ata kibazo tugira, turagushimiye ko ari we gihome kidukingira ku manywa na nijoro. Turagushimiye, turaguhaye icubahiro, turaguhaye icubahiro. Erega nta yindi Mana iriho ihwanye nawe. Reka izina ryawe ryubahwe, reka ubwami bwawe buze, reka ibyo ushaka abe aribyo biba mu miryango yacu kuri uyu munsi, reka ibyo ushaka abe aribyo biba ku bwoko bwawe, reka imigambi yawe myiza isohore ku bwoko bwawe. Ni wowe gusa, ni wowe turata, ni wowe tuvuga, ni wowe tuvuga, nta yindi Mana. Lodalala sotolomo ndalila sotilia mosaya. Linda latorila zolila sondoli amasaya. Nta yindi Mana idukunda nk'uko udukunda, nta yindi Mana, nta yindi Mana, nta yindi Mana yadukunze urukundo rutagira akagero nk'uko udukunda. Ni wowe dushima, ni wowe turata, ni wowe tuvuga, ni wowe buhungiro bwacu, ni wowe mahoro yacu, ni wowe. Nta yindi Mana ihwanye nawe. Ni wowe wivugiye ngo ntabwo mukiri abaja, tugize inshuti zawe za bugufi. Ni wowe wivugiye ko atawakwiringiye azigera akorwa n'isoni. Turagushimiye rero Mwami, turaguhaye icubahiro, twifatikanyije n'abamarayika n'ibinyabugingo kuvuga ngo urera, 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 urakiranuka muri byose. Ni wowe Mana twiringiye rero muri kino gitondo. None turaje kugira ijambo utubwiye muri kino gitondo, utubwira ngo haleluya, ngo ni wowe udufashe ukuboko kw'iburyo, ni wowe udufashe ukuboko kw'iburyo. Ngwino udukomereze amaboko, ngwino udukomereze amaboko. Lidala satala mondolozolila sodilia mosaya anililibondo ladila sotili likanda la boli ya masaya. Ni wowe udukomereje amaboko nkuko wasezeranije Mwami waje kuba ni kudusezeranije natwe muri kino gitondo. Uratubwiye ngo udufashe ukuboko, nta nubwo waturekura. Oya, komeza amaboko yacu, komeza amaboko y'ubwoko bwawe, yakomeze, yakomeze, yakomeze. Erego wakomereje amaboko arakomera, erego wakomereje amaboko wagera kure, erego wakomereje amaboko ntabwo anyerera, nta nubwo atemba, ahora ahamye, ahora ashikamye. Ukuboko kubereka kudufate, kudufatira abana, kudufatira abatware, kudufatira abavandimwe, kudufatira ababyeyi. Dufate, udukomeze, dufate, dufate, dufate. Lodalamanda lotila mondo lozoli ya mosaya. Ukuboko kwawe turakumva kudufashe, ukuboko kwawe turakumva ko kudukomeje. Turagushimiye, turaguhaye icubahiro, ukuboko kwawe kudukomeje Mwami. Niko tuje imbere yawe tukubwira ngo ngwino uringanize ibitaringaniye. Uyu munsi, uyu munsi, uyu munsi turakwinginga ngo ngwino uringanize, kuko niwe wasezeranije iri jambo. Natwe turaje kukubwira ngo ringaniza. Hari byinshi umwanzi yagiye agoreka, hari byinshi umwanzi yagoretse, yaragoretse mu buryo bw'umwuka. Abantu ntabwo bagisenga uko bikwiriye, hari ibyo yagoretse mu buryo bw'umwuka, ariko turaguhamagaye. Landalala sotolia mosaya yo, gorora, gorora, ringaniza, ringaniza mu buryo bw'umwuka. Abantu bongere bahishurirwe ubwiru bwawe, abantu bongere kwihana, abantu bongere kukwegera, abantu bongere banezezwe n'agakiza kawe, abantu bongere bumve ubwiza bwawe. Ngwino uringanize, ngwino uringanize, ngwino uringanize. Wa munezero w'agakiza abantu bagiraga mbere, reka bongere bawugire. Ngwino ugorore ibyo umwanzi yagoretse mu buryo bw'umwuka. Ngwino ugorore, ngwino ugorore. Abantu bagiraga inyota yo kuvuga ubutumwa no kubwira abandi ibyo wakoze, ariko umwanzi yaraje arabigoreka. Muri kino gitondo, latalamanda dolila toyamasita ya kondoloboli ya masaya, ndafata mpira umwuka wose utuma ibintu bigorama, ndafata mpira umwuka wose umwanzi yakoresheje, ndafata mpiri, ndafata mpiri. Ijambo ryo rirambwira ngo dore, dore, dore nabahaye ububasha n'ubushobozi, ibyo muzaboha byose mu isi bizaba uko. Robashatira dolimandalila sondoloboli amashaya. Lindala satala mosondolobo oria baba bashatala misatika ya mondolotaya mandalabo litalala satika ya mandili lidolia sondolia boshaya andila tolitaya kandala moshotolia mosaya andalalabo titaya koribo shatili limondolozila dola ya sandalia bosaya. Oh, yes, yes, yes. Mwuka wawe. Imbaraga zawe reka zicagagurize ingoyi zose zatumye ibintu by'abantu bigorama, bitagira umurongo muzima, ibyatumye, Mwami wanje, ibyatumye ibintu by'abantu bigenda bigoramye. Muri kino gitondo ngwino uringanize, ngwino uringanize iyo miryango, ngwino uringanize ibyo umwanzi yagoretse mu miryango, ngwino uringanize ibyo umwanzi yagoretse mu bana, ngwino uringanize, ngwino uringanize. Lita ya koribo dalamasandalataya, ibyo umwanzi yagoretse mu magara y'abantu, ngwino uringanize, ngwino uringanize ibitaringaniye mu mibiri y'abantu yateje ubugwayi. Ariko turavuga muri kino kanya, muri kino gitondo, ngwino, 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 ngwino ugorore, ngwino uringanize, kuko niwe wabivuze, niwe ubitubwiye. Ngwino uringanize ibitaringaniye, kuko ni wowe wenyine ubasha kubiringaniza. Hari ibyo abantu batari kubarabonera igisubizo uyu munsi, ariko ijambo ryawe rimwe gusa, umuco wawe, itegeko ryawe ryabasha, Mwami waje, kubiringaniza, ukabiha umurongo muzima, kuko ari wowe Mana ushobora byose. Ndagushimiye, ndaguhaye icyubahiro, kuko uri Imana yumva iyo tugusaba, wumva iyo tukwinginga. Lindala toribo satili libondoro salia boshaya, ngo uzaha ubwoko bwawe ubutunzi bwo mu mwijima. Hari ubutunzi umwanzi yagiye yambura abantu, hari ubutunzi umwanzi yagiye yaka abantu bwo kurangara no kutaba amaso. Ariko uyu munsi, iki gitondo, turavuze ngo reka ubwo butunzi umwanzi yanyaze abantu, ubutunzi bwo kukwegera no gusoma, ubutunzi bwo gusabana nawe, ubutunzi bwo guhishurirwa ubwiru bwawe, turabugaruje, turabugaruje, turabugaruje. Litaya kandala bosita ya mandala dolia masaya litaya mondila dolila tolibo satili kondolo boshita ya paya rima toya mandala zalia masaya. Turagaruje, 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 turagaruje ubwo butunzi bwose umwanzi yanyaze ubwoko bwawe, turabugaruje mu izina rya Yesu Kirisito. Yaba ari ibifatika, yaba ari ubutunzi bufatika n'uburyo bw'umwuka, turavuze muri kino gitondo, litaya mandala zariya masaya, bugaruze, turabugaruje. Abamaze igihe barabuze, Mwami waje, barabuze icyo bakoresha, babuze igihe, Mwami, bari bafite amadeni, babuze uko bayishura, abamaze igihe bari gushakisha, Mwami, cepfo na ruguru kugira ngo barebe ko barengera imiryango yabo, ariko bakabura igisubizo. Ni wowe igisubizo, ni wowe gisubizo. Ijambo ryawe rirambwira ngo ubasha kudusandazaho ubuntu bwawe kugira ngo tubashe kugira ibyo dutunga n'ibyo dusigarana. Reka rero ubwo butunzi bwawe burekure, reka rero urekure ubwo butunzi bwawe, rekure ubwo butunzi ku bwoko bwawe, kugira ngo abantu babashe kugira, Mwami waje, uburyo babaho n'ibyo bibeshaho. Ndagushimiye, ndaguhaye icubahiro, ndagushimiye. Uzuza, buzuze, rekura ubwo butunzi bwo kukumenya bugwire mu mitima yacu no mu bwoko bwawe. Rekura ubwo buntu, rekura ubwo buntu bwo kuguhishurirwa mu mitima yacu. Yesu, ndagushimiye, ndaguhaye icubahiro ku bicaniro byose by'umwijima, ku imbaraga zose z'umwanzi, gukora kose k'umwanzi kunanijwe, kunanijwe muri kino gitondo, kutubuza gusingira ubutunzi bwacu, kutubuza gusingira umugisha wacu. Reka rero uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana, nk'uko, Mwami waje, wabwiye kuri ngo bazamenya ko atayindi Mana iriho ukorera. Natwe turagushimiye, turaguhaye icubahiro kubikoze. Tugushimiye kuriza ubwoko bwawe. Rinda abantu bawe impanuka, rinda ubwoko bwawe impanuka, bazigame, rinda intambwe zabo, rinda intambwe zabo, bamurikishirize mu nyonga zawe umuco, bamurikire, ibyo bakora byose bigende neza, imbuto yose batera bimbure, icyo bakora cyose kibabere cyiza, kuko ijambo ryawe rirambwira ngo uzahezagira imirimo y'amaboko yacu. Turakiriye, Mwami, guhezagirwa kw'imirimo y'amaboko y'ubwoko bwawe. Abaja guhiga bose babone amahoro yawe aruta uko bingana umuntu wese ashiramira imitima yabo. Abagwayi, abatagira shinge na rugero, ugende ubibuke. Abana baja ku mashure, ijisho ryawe ryiza ntirikabaveho, bagendane faveur yawe, bahe ubwenge. Ikintu cyose umwanzi yaplaninga ku buzima bwabo, ndadeklara sans effet. Ndavuze ngo ni sans effet. Rero turakiriye ubuntu bwawe n'ubwiza bwawe, turakiriye kuringanizwa, turakiriye gukenyezwa, turakiriye ubundi bwiza n'icubahiro cawe. Reka ubuntu bwawe butegeke kandi amahoro yawe aganze. Urakoze Yesu, tubiseze mu izina ryawe ryera Yesu Kirisito wapfuye kandi akazuka, amen.